Siogope risasi, kufa ni kawaida. Hata ningekuwa nyumbani, ningekufa tu. Mimi nikufe na niko apigania nchi yangu. Fika usiku unafanyaje? Tunampiga. Hadi akifika usiku tunapambana tu naye tunamkimbiza. Kwa hiyo asihana force ya kupigana na shishi. Huko kuna mvua na baridi lakini naona hauvaa hata koti. Hakuna. Hata na baridi na mvua. Radio umwe uyu munsi turi kuwa mbere tariki 10 n'eshatu z'ukwezi kwa 10 umwaka 2023 twa twinjije mu studio za radio umwe tuje kumezamo tureba iby'umutekano tureba iriya ntambara mu kubera mu burasirazuba bwa Congo aho imirwano ikomejemo hagati ya Wazalendo na RDF/2023 aho rwose ibintu bikomeye kimwe kigaragara cyo nuko intambara yigeze ubugamba bageze mu mahina umunsi wo ku cyumweru kuvuga ejo hashize tukaba twabonye intambara zikomeye cyane zarimo zibera muri Tongo zarimo zibera hariya muri Rucuru aho bita cyane cyane hariya muri Giza Giza akaba hari abaye intambara zikomeye cyane aho Bazalendo barimo gukubayemo rwose ku sekiriza ya misozi ya mafiraje yose yakikije Bwiza akaba abaye intambara zikomeye cyane ariko bigeze Tongo haba intambara zikomeye zigwemo abana benshi cyane aho dukomeje kubona abana ba RDF mu kugenda bagwa ku rugamba byarazamutse rwo bigira ahantu haba debordoma yamubizi ko umujyi wa Kicanga umaze iminsi ufite urimo n'Abazalendo akaba abaye debordoma aba M23 bara DF bagateza imirwano hari igicanga ariko ntago byaje kubahira kubera yuko barashwe cyane birakomera haza kugira nubwo hagwamo umajoro wa RDF nyuma yo gushaka kugerageza noneho kugira ngo M23 igaruke ibe yatwara umurambo wiwe umuyo ya mu recupera aho niho noneho habera intambara zikomeye cyane ku buryo hari naba M23/RDF bafashwe mateka bafashwe impiri bafashwe bakiri bazima barimo bagerageza kugira ngo ariko batwara umurambo w'umajoro wa RDF kicanga rero ntago byongeye guhira RDF M23 bakaba bahakubitiwe bandi bagafatwa amateka amazina y'uwo mu majoro haguye ntabwo turaza kuba tuyavuga kubera yuko tuzi neza ko abafashwe barimo bagerageza kutwara umurambo izo ntambara ntoza zishingiye zuno z'ejo hashize ku cyumweru abafashwe ari bazima ibyo byose igihe kizagira FIDC zaberekana mu itangazamakuru bafashwe ari bazima byo nta doubt iriho intambara zikaba zikomeje kukoma abana benshi cyane abanyarwanda aho turimo tuvuga tuti babyeyi babyaye abanyarwanda umuntu bita Paul Kagame na Crick bakorana muri RDF bamarishije abana banyu izi ntambara mu mubona zirimo ziratwara abana si 10 si 20 zirimo ziratwara 100 kibazo uti babasuriye tuna bose mwabonaga bapafumiga mu myaka ibiri ishize bose barimo baragwa hariya muri Congo abana bashize abana mu Rwanda bashize ibintu ntago byoroshye kandi mu gihe barimo baragwa n'imbaraga zikomeye cyane kuko ntawe utabizi ko FARDC yazamutse mu buryo bw'igisirikare ku buryo bimo bigaragara ari amadrone ari abatekinisiye ari imbunda zikomeye cyane kugeza ubwo birimo kugaragara ko rwose aba Wazalendo barimo gushopinga imbunda mu RDF ziriya mbunda zikomeye zose ni mu bana Wazalendo nizo bakomeje kugenda bambura bari abahungu ba Kagame yambitse imyenda itekisirwa kabeshya ngo nibitangaza mu special force akohereza mu iriya misozi ya Congo hari za Musisi na hose abakaba bakomeje gukubitwa cyane ku buryo bugaragara cyane cyane ko nta n'umusaduro ubibona ko ntabwo wajya muri ziriya ntambara zimeze kuriya zimo Wazalendo bakontrola kandi bametriza iriya tere ukohereza y'umwana uvuye ikibungo cyangwa uvuye mu Mutara ngo nuko wamushukishije kasuriye tuna cyangwa rietona ngubwo abaye gitangaza amashyamba ya Congo ntabwo biraza gukora kandi byaragaragaye cyane kugeza ubwo noneho Wazalendo barimo kujya kwishakira urebye intambara zabo zigamije no kujya gushopinga imbunda zikomeye kubera ko bagenda bakazambura RDF zira mbunda nyinshi cyane mubona Wazalendo bibitseho zose nizo bagenda bambura RDF/M23
gatonga ariko tukaba dukomeje kugenda tubona ko no mu Rwanda akomeje kuzamuka ikintu cyo kwitotomba kugeza ubwo bafashe icyemezo cy'uko ntabwo bazongera kwemera imiriko abaguye ku rugamba babambutsa ngo baze mu Rwanda kuko biteye ubwoba ntabwo ushobora kuzana imirambo irenga 400 500 mu munsi umwe ngo ubone utatekereza ko abaturage bashobora kwigumura kandi koko bari abana n'abana ba Rwanda barimo kujyana muri ziriya ntambara kugira ngo barwanirire Kagame ejo bundi mwumvishije special iriho umwe umusirikare wa RDF avuga ati basirikare ba RDF niba tutari abagabo niba tudashoboye kwi kwanga ibi bintu kwamagana ibi bintu kwivumbura kuri ino sisiteme ya Kagame turimo turarwanira Kagame yavuze mu mazina yavuze imbwa mu mazina yazo ati kubera icyo abana barimo gupfira Kagame intambara za Kagame tutazi iyo ziva niyo zerekeza kohereza abana 100 100 ngahe bagapfa biriya ntibashobore no kuzahambwa kubera ko mu gufunga ko babazana mu Rwanda ni ukugira ngo igikuba kidacika ariko mu by'ukuri ku rugamba ibintu birakomeye cyane wazarendo bakomejemo kurwana na RDF kandi babica umugenda bimwe bigaragara ko urebye harimo n'ikibazo cy'ibikoresho harimo ikibazo cy'ubumenyi bukeya bari abana bose Kagame yatwaye mu ziriya ntambara nta by'intambara bazi barimo barishwa nk'abana bato cyane harimo barimo bitanga nk'ubwo ngo turimo tubabwira ikicanga iyo ntambara yari iyobowe n'umajoro wa RDF akaza kuyigwamo iyi ntambara ikaza gukomera ubwo barimo barwana no kugira ngo barebe ko barekipera cyangwa batwara umurambo wiwe ibyo rero izo ntambara zabaye mu masaa 7 ejo ku cyumweru hashize hagati ya saa 7 na saa 8 n'igice izo zateje na panike ngo ya 23 yongeye gufata kicanga bari barimo barwana no kugira ngo barebe ko barekipera umurambo wo mu majoro wa RDF bikaba byananiranye ahubwo bamwe mu ba RDF 23 barimo bagerageza kureka bari muri operasiyo yo kurekipera umurambo bakaba bafashwe mateka ari bazima ariko nababwiye ko mu minsi nayo twanababwiye amazina yabo no mu majoro izina rye ariko kubera ko bikiri mu kiza FARDC bya byose abo bafashwe bazerekanwa imbere y'itangazamakuru kandi tuzabibagezaho igihe niba tubibona uburenganzira iyi akaba ari intambara dukomeje gukurikira tureba turimo twibaza tuti ese banyarwanda muzaceceka mugeze ryari birababaje cyane kuko dufite igisirikare gifite abajenerali 54 abakone tutazi umubare abamajoro tutazi umubare abakapiteni tutazi umubare abariyetuna n'abasuriyetuna ariko abo bose bakorimo bagenda bashirira muri Kongo mu buryo bugaragara barwanira Kagame na famiye kugira ngo bashobore gukoza ibiganza ku mabuye y'agaciro ya Rubaya ni byose kandi ko batari mu nyungu z'abanyarwanda ariko turimo turibaza iyi ntambara imaze iminsi hafi 10 y'abazarendo barwanira na RDF imaze guhitana abana n'ibihumbi ntabwo turi mu 100 turimo turavuga abana mu bihumbi bamaze kugwa mu izi ntambara ni abana ba Rwanda kandi baba mu Rwanda mu mafamiye atandukanye tukaba twira tuti baba depite bari hehe iyo spetsi twese twakurikiye mnamishuriye n'umusika wo muri RDF avuga ati nimba tudashoboye kwigumura ngo twange ibi bintu Kagame ngo twohezamo tuzaba turi imbwa z'imisega kandi koko nibyo urebye abana basuriye tunamo kugwa kuri izwi ya rugamba rwa hariya biteye ubwo barimo bararwanira iki nta n'unabibuka ubundi tudaburo bibona muri Congo gute barwanira iki muri Congo barashaka iki muri Congo kwative end amabuye y'agaciro bavanye bakabare bashyira mu mifuka za miliyari na za miliyari bari abantu mu gatsiko ba Kagame bakabare bandi boheza abana ba Rwanda gupfa babona n'ayo mabuye n'ubundi bagaruka bakayitwarira ibi byose bikaba bigaragaza ko mu by'ukuri abanyarwanda bafite ikibazo gikomeye cyane dufite abasirikare benshi cyane ngo ba senior officers bose babaye nk'imbagwa babagize gute aho umugabo abajyanye buhumyi akatwara muri Congo izi ntambara twara zibabwiye uko byagomba kugenda si uburyo arimo yitegura intambara abantu bose barabibonaga ariko tukaba twarakomeje kubura abantu babagabo numva ngo igihugu cy'u Rwanda cyabyaye ibigwari kubona abantu bambaye amapeti ya itexirwa iyo mpamya nkumva kuvuga ngo igihugu cy'u Rwanda gifite ba generali kenyege igihugu cy'u Rwanda gifite ba koloneli kenyege b'abakabadi dufite ba majoro b'abakabadi tukagira ba kapiteni b'abakabadi tukagira abaretu n'abakabadi bashobora guhagarara mu maguru abiri muri bote zabo bakavuga bati afandi yahantu twohereje ino misiyo ntabwo tuyijyamo kubera yuko ibintu ntabwo byoroshye izi ntambara zo muri Congo agiye gushaka iki twese twarabibonaga akaba dusigaye twibaza tuti ikibazo kiba dufite abasiri kubona igihugu gifite abajenerali nk'abari b'abakawadi b'abanyabwoba umugabo akabatwara mu ntambara zizabahekura
uyu munsi wa none mu Rwanda n'ibyo biriho ntabwo bemeye kubikora akacyo namenyesha ko abarimo mwabonye imirambo yuzuye mu misozi wazarendo barimo barasaba kuba roje ngo ize kubafasha guhamba iyo mirambo kandi biriyongera buri munsi intambara zarimo mu cyumweru ejo hariya kuri muri bwiza biteye ubwoba n'ibyo abana barimo kuhagwa ukareba bariya bavuye muri famu y'uriya bita Bodwe ukareba aba barashe bagahungira muri Monisco numwe wabona RDF imeze nk'abaskut barimo barasa abana ba rubanda bagahunga nk'amaskut kandi kuko biragaragara ko kuko ufite n'ikibazo cy'amasasu n'ibiki byose ni rumwe kugaragara akibi byose faca yababwiye faca yababwiye ati Kagame bwana Kagame gutera igihugu cyanjye noneho cette fois-ci uri muri yahuye yarabwiye ati kandi bwana Kagame nukomeza mizi intambara zawe zicuza impamvu waba waravutse izi ni ntambara turimo tureba ziza niba wazarenda urimo gukora izi ntambara zimeze gutya zigahitana abana ibihumbi by'abanyarwanda bari muri izi ntambara n'iki no mu Rwanda badashobora kuvuga ngo turi mu ntambara kwihita ngo yo mu 23 gusa mu nyungu za Kagame mu ntambara za Kagame bajene niho murapfira iki nabonye umuzi umwe amuzi kavuga ati kuba tutagira akazi nabyo byagumye gutuma tujya gupfira Kagame mu ntambara ziwe zidufitiye akamaro ibi byose abanye umuntu nkunze kubabwira ngo buri mujenerali wese agira intambara ya nyuma Rwanda yatsinda akaba marshal yatsindwa agapfukama kandi nkunze kubabwira ngo nyuma y'ibi byose Kagame na FPR dufitanye urubanza n'aba bose baceceka urebye bana abajene barimo kugwa muri ziriya ntambara abanyarwanda baho baracecetse byabise barabana magana n'amagana magana ane magana atanu igihumbi igihumbi bibiri bitatu barambare muri ya misozi ya Congo n'abana b'abantu n'abagabo b'abagore aka kanya abantu baraho baracecetse nta n'umwe urimo kuvuga nta n'umwe urimo kuhamagana baraho ngaho aka ikigaragara cyo ni kimwe tekinoloji yaraje ntabwo ari cya gihe cya kabarebe yatwaye abana ibihumbi icumi za kitona akagarura magana atandatu ntiyagira icyo bamubaza ntitugende tubone na rizadi tumenye n'uko byagenze uyu munsi wa none turimo tubona ibirimo kuvira ku rugamba amavidewo turafite benshi niko tutuba tutayerekana ko wazarenda batwohereza ibibera ku rugamba byose turabifite abana bo muri za RDF baratwohereza ibirimo kubabaho turabifite nuko bimwe kuri YouTube dushobora kutwemera ngo tubishyireho uyu bishyizeho kubera ubukana biba bifite biba biteye n'ubwoba bishobora gutuma gufungira YouTube yaba ari ku bintu biteye ubwoba banyarwanda nyarwanda kazi iki ni igihe cyo kuvuga ngo muhaguruke mwamagane Kagame n'agatsiko mwamagane izi ntambara iyi ntambara bitaragira kure kuko iyi ntambara irimo gushaka kugira ngo agumye gukurura ikaramuka yambutse imipaka abanyarwanda nyarwanda kazi wete n'ibi byose kurebye abana b'abanyarwanda amaze kuhaguma ni igihombo kuri mwebwe mwebwe mucecetse hejuru y'ibintu by'ibisuma biri aho ngaho batarenze umwe babiri batatu bane magana atanu iyo bamaze gufata izo za rubaya ariho basigaye n'ubundi babyinjoyinjamo akamaraso y'abana ba rubanda baramenye aho ngaho barabaye za kajorite nabuze numva muri iyo space umwe aramusigaye avuga ati rubyiruko muhaguruke mwamagane ibintu muri RDF mwamagane ibi bintu mwivumbure ko ibi byemezo mubohereza muze ntambara nimutabikora tuzaba turi imbwa imbwa z'imisega ubu ni umusirikare muri RDF ati mugende mu bitaro byo mu Rwanda aba inkomere ziruzuye ati bafunze imipaka noneho nta mirambo izongera kuza kuko biteye ubwoba ni myinshi cyane abanyarwanda baraho ngo baracecetse diaspora muri he ngo muri inshuti za Kagame na Kaga ngo excellence mwirwa mujisha abanyarwanda gusa bana b'abanyarwanda basore u Rwanda rw'ejo rurimo ruratikije muri izi ntambara za Kagame n'aba imperialist bafatanyije kwiba Congo mugaceceka ariko ibi byose nkunze kubivuga ngo nyuma y'ibi byose dufitanye urubanza mwe mwese mubibona ibi bintu biba mugaceceka basirikare mu nzego zikomeye mwe mubona ibintu mugaceceka tuzagirana urubanza abo bakoloneli abo bamajoro bose bakagombye gusova igihugu niyo mpamvu ndi kuvuga ngo nta igihugu cy'u Rwanda nta basirikare kigira gifite abasirikare ba Kagame yambika imyenda ya texirwa akabaha amapete abambura igihe yashakiye n'igihe yashakiye nibyo nta basirikare igihugu cy'u Rwanda gifite tuza kuba dufite igisirikare cy'igihugu ntabwo bashobora kwemera ko Kagame batwara muri ziriya ntambara zimeze kuri aho barimo kubaga abana ba rubanda niho murabibona mu misozi hose amavidewo yose ngo RDF n'ibitangaza kukwambika imyenda ya texirwa n'amapeti ntabwo byo kugira umusirikare tudabura intambara ugomba kuba ufite koze ni iki kijyana n'abanyarwanda muri Congo niho murapfira iki Congo pure Congo re banyarwanda izo ntambara za Kagame z'abatutsi ngo z'abatutsi abatwaramo ntabwo ari abatutsi batwaramo Kagame n'aba imperialist icyo bashaka n'ari amabuye rubaya kandi nyuma yo kubagiraho mwese mwabaye za kajuriti ntabwo bakibareba
imiryango yapfushije abantu ntacyo bayirebaho. Ibyo byose bimubwira ngo bigaruka mu ntoki z'abantu bose bakagombye kuba bareba ko igihugu kigihuye n'umuntu ushaka kuzamarisha. Kandi koko Kagame we yarababwiye ati igihugu nagisanze niko nzagisiga niba ngombwa ko ngenda. Utabona ko ariyo gahunda afite ni barimo barabaga abana imisozi yuzuye babana mwabonaga babasuriye tunamajugunya utugofero za Bugesera ngo bapafominze niho bagaramye muri iriya mirimo ya za Masisi. Ubu ni abasirikare ba wapi harimo kumenya n'ikibakubise. Njye namye mbabwiza intambara zijya gutangira nabwo ni Kagame ushatse wakwitondeza intambara agiye kujyamo. Ariho navuye mbabwiye nti buri mujenerali wese agira intambara nyuma arwana yahitsinda kwa mashare tsindwa akamanika amaboko. Izi ntambara yinjiyemo ntagaruriro turimo turavuga abana bamaze kugwamo hariya mu minsi icumi gusa y'abazalendo. FARDC ntirinjira mu ntambara. Tuzi FARDC yaguze amafari, yaguze ibifaru, yaguze amadege, yaguze amadrone, ntibari babyinjiza mu karere k'imirwano. Bazalendo barimo barakubita RDF nk'abana bato cyane nk'abasivili. Hari nababwiraga ngo uniformu no kwihagararaho n'ubwishunguzi ntabwo ari byo bigira urugamba. Ku rugamba harwana patriotism no kumenya impamvu uri mu iyo ntambara. Wabaza bariya n'abasirikare bose bari muri ziriya ntambara barwanira iki kugira ngo Kagame na Cyomoro na Ange bashobore kugendera mu modoka zihenze bavana mu maraso y'abana b'Abanyarwanda? Rero Kagame yavuze ngo yandikishije amateka ngo maraso ni biriya yavuga nyine yohereza abana ba Rwanda bakabatemagura ibyo bavanye bakigura amadege bacyomoro bakiyambara amasaha ya miliyoni 600 ba Ange Kagame bakitwara imodoka za miliyoni 800 akaba abandi babugize ifumbire. Mubaraka muganga yavuze ngo bamanukana Rwanda ya bakakurikira kaba kagaruka babyina insinzi ari hehe? Ntacyo kubwira imiryango y'abana b'Abanyarwanda irimo kugwa hari baracecetse gusa. Ibi byose nibyo tubwire ko Abanyarwanda ikibazo ni twebwe Abanyarwanda twaretse Kagame yatwogeraho urumiro. Ntugire mbwira aba bose bo muri diaspora bacecetse nta n'umwe uvuga nta n'umwe ukopfura kandi bose barabibona. Ariko ibi byose nababwiye ngo murarushywa n'ubusa muraceceka ariko ibi byose nyuma y'ibi byose hazaba urubanza kandi aba bose babishyigikira aba bose babigiramo uruhare niho mvuga ngo dufitanye urubanza kandi icyo gihe kizagera kandi ntabwo ari kera. Abana ba Rwanda barimo baragwari mu gihugu gifite abajenerali 54 igihugu gifite abakoloneli ntazi umubare abamajoro ntazi umubare umugabo arabatwaye hariya kubabaga nk'ingurube cyangwa inka ngo mufeze dogere igisirikare kiye ntabwo yapfa adiyefu nta gisirikare ifite uretse ubugome no kugira abo mu manyanga bajyaga bashobora gukora ibintu bigakunda ariko ntibigikunda. Iyo kongo bavugaga batekereza ko ari umwana bakubita every day ukubita umwana ukubita umugabo wagira ukamumara ubwoba nicyo byabaye. Ikibabaje ntabwo ari iki ngiki kibazo ni ukubona abantu barimo kubona birimo kuba bagakomeza no koherezamo abandi bohezamo 500 bapfa bohezamo 1000 bapfa bohezamo 10 ibintu biteye ubwoba muri bazana n'amakadima adafite gahunda yo kurangiza asigarangije urubyiruko rw'Abanyarwanda. Generali Kagame afite gahunda yo kuzamarisha abatutsi mu karere mu bantu bajyaho ngo urakabije ntacyo nakabije izi ntambara yabajyanyemo nayo nzi ko zizarangira narabivuze aho nibeshye hazagira umuvuguruzo ku byo nababwiye mwaka n'amezi 3 birashize mbabwira izi ntambara uko barimo bazipanga siko birangiye mwaracecetse ngo n'umufeze dogere ngo buriya ngo azayirangiza ngo azagira rubaya bazacukura bazagira gute akabi byose ni amaraso y'abana b'Abanyarwanda kugira ngo umuntu umwe cyangwa abantu 10 bafashijwe n'izo za ba imperialist na ba n'izo kompanyi za mid corporation niba bashaka kwiba imitungo ya Kongo. Banyarwanda mukanguke, Banyarwanda mugire umujinya. Basirikare ni mwebwe bajya gutoborera hari basuriye tunabariye tuna bakapiteni ni mwebwe barimo gutoborera hari mwabonye iki mu kubarasa bagenzi banyu barapfa ntibashobora no guhambwa ntibashobora no kubazana no mu Rwanda byose n'imiryango yanyu ngo baririre nakwanze iki biko mwemo kukireba uwo muriro bababeshyaga kamwabeshye ngo uyu ufite ngo nyakatsi ngo ntabwo ngo ukinisha umuriro kwari ufite nyakatsi kaba akinisha umuriro murebe kera tugaruka abana b'abasirikare akapitene bari tuna basuriye tuna barimo kujya kugwa ku gasi hariya aho uzapfa ntibazagutere n'isaro uti ko wapfuye gitware kubera iki uri mu ntambara z'ubujura uri mu ntambara z'ubwiyahuzi bwa Paul Kagame n'aba imperialist
uyu ko wibuke ko umu ADF urimo kugwa ku rugamba hariya azahambwa nk'imbwa bari baranamye hariya ku misozi ako mukongomani uguye ku rugamba ni patriotism arapfira igihugu cye umunyarwanda urimo kugwa hariya azira iki ubujura bwa Kagame n'aba imperialist abanyarwanda nagombye kugira umujinya nagombye kurakara basirikare ntarirare ushaka kuba utaroherezwayo ko bagenzi baho ibyo barimo aho barimo kugwa nawe niho uzagwa nazo numva ko bo muri abasirikare bo muri Central Africa bamwe batangiye kubazana bigaragara ku rugamba rurakomeye kandi ntirwari rwatangira iminsi 10 gusa y'abazalendo reba aba RDF baguye muri izi ntambara inkomere mu Rwanda ibitaro byose biruzuye apfa bo ku misozi mwarabyibone Kagame ntabwo azongera kubeshya abanyarwanda banyarwanda niba mutayibona birabare bari kwinabwira ko ni kimwe nuko ibi byose abana ba Rwanda munyamuhezo hari bakagombye guhaguruka abo basirikare bamwe guhaguruka bakanga izi misiyo babajyanamo niba barimo guhura n'umuriro kandi icyo gihe kizagera banyarwanda mbabwire abo bose ntibayibonaga ariko icyo nzi nuko abazarangiza ikibazo zaba muri bariya boherezwamo hariya ibi byose umuntu bita amagane na nyina biyoro babivuzeho abo bose yoherezayo nibamara kubona bagenzi babo bagenda bashira nibo bazagaruka barangiza kiriya kibazo cya Paul Kagame baravuga mu matamatama batangiye kwijujuta tubibabwiye twari babwiye bagira ngo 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 muri opozisiyo no twe tureba kure tukareba inyungu z'abanyarwanda ntabwo turi nka Paul Kagame ureba inyungu ziwe wirebamo nk'igihugu Kagame ni Kagame igihugu ni igihugu kandi kizahoraho Kagame na FPR bazagenda ku Rwanda n'abanyarwanda bizahoraho ibyo bifobagane abo bantu bari aho ngaho batarimo kubona ko igihugu kirimo kwangizwa kandi ku bushake banyarwanda muhaguruke amazi atararenga inkombe abo bazalendo bakazambuka umupaka ibyo byose tuvuga tuzagaruka ku maradiyo tuvuga ibindi noneho kuko amazi si ya yandi bamwe mwakubitaga n'abo mu gikubita bamwe bakubita nk'abana bato bakubita nk'aba ibi ni ibintu bikomeye cyane arimo gukinisha ariko nongeye mvuge ngo mu gusoza mvuga ngo Kagame na FPR nyuma y'ibi byose dufitanye urubanza ariko n'aba bose muri diaspora muri he ko mucecetse ko ntawamagana izi ntambara kandi ibi byose ni abana banyu ni babyara banyu ni bamuna banyu ni bashiki banyu barimo kwezi muri za ntambara baryamye mwiriya misozi mureba noneho mu gaceceka muri ibigwari kandi hari igihe amateka azayicyo azababaza ntago ari kera kandi icyo gihe turimo turacyegera abagira imbere y'abasirikare bose ngo iki ni igihe cyo kwitekerezaho bakamenya ko nyuma ya Kagame hazaba urubanza Banyarwanda rero Banyarwandakazi nk'uko bisanzwe mwari kumwe nanjye François mutuye mu ngo ku buyobozi bwa Radio Ubumwe nk'uko bisanzwe tukaba tuzakomeza kugenda dukora ibiganiro cyane cyane mu birebanye n'umutekano aho tuba tuvuga ngo ku rugamba icya mbere burya ni amakuru ifite amakuru nta kigucika kandi tumwe dusaba Abanyarwanda ko bagomba guhaguruka bakagira umujinya bakanga izi ntambara za Paul Kagame yarimo kohezamo abana babo kandi bakaba bagiye kugwa ku gasi icyo bita kugwa ku gasi murakoze rero ngo naho ubutaha mwari kumwe nanjye François mutuye mu